akavuka nyamoya za Ako urumva ko uyu mugore wawe kunyihome kambira ngo arankunda urumva tesha kunyicira ubuzima koko ibyo urumva biguteshema kuba arapfubuye abagabo muri uru Rwanda ntago ariwe napfubuye wikwishya mu mwenya wabandi ahubwo wewe hangana n'ibibazo byawe ndindeke nimba wari se gusakuriza ubundi mwebwe kano kantu bakarongoye mu kanwa niyo mpamvu kagira amagambo menshi oya nguyu musiri kunsakuriza no kundya mu matwi koko koko nungire kukubona muri ubu buryo ugeze hano te nungire kukubona muri ubu buryo uri kumwe n'umutinganyi ariko urabizi unsebya urabizi ko nabikunze umpara bikunteza rubanda iyi Marine niyo mwamuje nayo nakubwiye ko uyu muntu mukunda sibyo dore kuri uyu muntu ndamukunda turi kumvikana ukunda ukundi kikwakunze ndamukunda nyine ndamukunda wakunze Diamond nakubwiye ko ndamukunda hari ibindi nuka byari ya bari Diamond ya bari Diamond ndamukunda hari ibindi twaye umugabo umugore wanya kuba abantu batwiramba wala kwira kuba icyifuzo cyane biramba bishye cyane nibu nyuba wakore kuba kano gakecuru mbona gashaje mburagiye ngo karankunda wanga marayika ukundana na satani ako binyanditse he bikwanditse mu gahanga ngaho nyere ni byerekana rebe mudufashe byerekana David Diamond umpe ngo rebe Diamond uri Diamond ari Diamond ni wewe waraniwe no gushingura no kuboneza urubyaro no gukura kusa ntago byananiye ibyo byose ntago byananiye none sare gukunda batinyenye mu rwego yatewe nirari ry'umugore wanje eh yagize irari angirirari yangirirari ariko byara ntangaje ko yara kugirira uri satani ibyo ni byanyu ntago bindeba nguyu fata inshinzi yawe ubumva we fata inshinzi yawe shambabara nawe ugabanya amagambo nkayo ngayo we ntago unyobora nta nubwo uteze kuzantegeka kandi nguteze kuzahura nange uzahura uri hasi yanjye ubundi wowe ujano gukora iki kuko wambabari ukigendera oya woya mbabarira nushaka utera ipi wongeye musaba urukundo bwa kabiri kugira ngo ureko yakobera ariko nge ntawe duhuriye uyu ni umugore nima mwarabanye dufitanye igihango eh wenda mufitanye hajya ngo ni papa byaranye twarabyaranye uyu twarabyaranye uyu ngo bamwitanwa nawe mamakeza ngo mamakeza ni umugore wanjye wevete twarabanye ibyo byubuvetivete muzabijyane muri puberi ntukaze muzana ibyo niba mwana nero gushinga urugo ahubwo wejye muri puberi kubera yuko ndi kubona uri nonsense niba ni nonsense wewe mwana muri kunira stress ubu wumva ubutinganye ubutinganye ahubwo uzaze mupanure kugira ngo ubyemere njyewe ni nagasorekeza ukirakara njyewe oya uyu mugore ni barakuraniye njyengira uko njyewe uzaze mupanurire ntari ngira uko ngenda uzabaze none se kuba umugore wa mwatandukanya ruhaye mbifitemo yizukuri twumvikane wa mugabo kundenganya kubera yuko ufite ureba fight ziri kubera njya numva uvuga ngo nyashi ufite nyashi barazikubise barazimanyura barazigabanya do ntaziriho ahera ibinyashi ntazizo nta nyashi zo ziriho rwose reba ariko nyashi
ayibonye nyashi ari nyoberwa n'ikintu bagukundira ubu wo numubiri bashamariye baza umugore wawe kare w'umugore eh ni wo muza ni umugore wawe ni ukuzanya mama ke eh satani yandushije iki wongeye kandi wongera umbaza ikisubizo ikibazo wongeye kumbaza n'ubutaha yandushije iki koko ku buryo ukunda iyi satani iyi umudayimoni n'uburenganzira bwanjye ntago ari nitsibika ahubwo ni uburenganzira bwanjye gukunda no kujya gutera kwa biragoye gukunda umuntu utakwitayeho si murayizi rimwe na rimwe usanga nananane andusha kuba afite andusha kuba afite andusha umubiri mwiza andusha taye andusha ubwiza andusha ibikorwa koko iyi tsibiki amakuru ufite reka ngubwire wa mugabo we iyi mpsisi reka ngubwire wa mugabo we sibyo watashye ntahe ntahe watashye ahubwo ko navuye no mu rugo mbabwiye yuko ndi bugutana ubusubwo nubwo bwo ngusanganye n'umutinganye ubu ndagucyura none je nako bakunze byo gupfa nakubwiye ngo ikise wamba urugatuma ubu uri kubona ndo simvuge nabi hano yo nyine simvuge nabi babaru nyitegereza ndebe neza usambaye kanzu hari munya mama keza mukundira kanzu Ndagambaye nikanzu nakwambara ya kanzu y'abayisira. Reka nkubwire bakagabo we. Gereka nkubwire inama nabo. Akugira nakwambara inambara ibi. Reka nkubwire bakagabo we. Mbaza umvi inama ndi bugu. Hey soni na gakira. Icara nkubwire wiza no bintu bya kariya. Yese umwana mwaka uca ubundi mukareka indura hanga. Reka nkubwire inama. Reka nkubwire inama. Mpitana negera n'uyu mugore. Je ni mu we nawe nungira inama mbabarira. Nese babo bayuretse nawe bayuretse. Ndagukeneye ngiye wese. Nyine yo nama yawe bayo yihoreye. Ndagira kanyigira uriya rero. Nibuta ikintu ngize ngo wahombeye igihugu umva nkubyire wahombeye igihugu uhombera ababyeyi we nawe wahombeye umuryango kubita abashe gutera akabariro neza babarira ni cyari kuzira biragaragara mama keza niko yakubwiye ntose si yabitangaje niko yamubwiye ngo nta kintu cyo kuryo muha nta myambaro muha nguri ngira afite arayigurira urumva yewe ntago ibyo ndi kubikubwira ndi kubikubwira makuru kabiri kose ntago nasa nimbwa nkawo imbwa si imbwa ko yaremwe n'Imana ndabyemera ko ndimo ariko nawe uri sibika uri insibika utari kwa no kuyineye ninge bateranyije cyangwa niwe wabahamagaye umugabo yifuza kubona kayose aha nge nange nzanamo iyo bahuza bubwabo babiri bakihangana pana kubambarimo hagati hano ari umuntu mwabyanye mfitanye umwaka cy'umuhungu ako se ntabwo mwabyaranye ntabwo niba nabishaka se none se mwatandukanye kubizeye impamvu na tubwire impamvu wewe uri kunkunda unyikundizwa unyirongoza warandongwe nyine warandongwe nubwo atari umutinganyi ngo nyine warandongwe kuri kugomeza ubwango nza nkwirongozaho sha ntago njya ndongora abapfuza aperereza none sona ari muzimu uyu wagicucu we wambwa uri muranyitira umugore umupfu uyu nguyu kandi sona ufite yega njye nta kibazo mfite uri kundenganya bro icara wige uganiye n'umugore nimba utamukunda nimba atagukunda ugasubira mu cyara wa tuzuguza we ntesha agaciro bigeza aho ngaho ako nyina kugwiye ko mukunda sibyo nakubwiye kuntu kana kubwiye ngo ubuse wakwihanganye nibura ukaza tukajya mu rugo ku mwana gukumbuye ukareka ibi bintu urimo byo gukunda n'abatinganye ngo ni za satani za kayosi n'ibiki byose ntazi byari byo ubwo nta soni bigutera nta kimwaro bigutera isoni ni cyarya umubyeyi ngwana nawe nago z'isoni cyaricyo je wishi cyambere isoni no gukora ikintu cyo gukoza isoni mu bantu kandi kindi gukunda umuntu ntago ari ukwitesha agaciro nta nubwo ari biteye isoni urukundo na soni runeye nta nazimwe wowe urumva biguteye isoni uzi ukuntu muri karitsiye babambwiye uti se mama keza bahe ako karitsiye ibyo ngibyo ubumbwira ni ibiki ariko umutinya iyo karitsiye uwo umbwira ngiye birandira ese nkwiye ababyeyi baba kubonye mabukwe na data bukwe iyo bakubonye ukabona uri gukunda umutinganyi satani ubwo wumva wewe bimeze bite cyangwa se inama bakujya cyangwa se wewe uyazahinduka azahinduka ako kuki uhora umva kwa nti bina bitutse abizemo ubu umwana mwiza rwose satani yahinduka ako wihora ukora umugabo wa injundeke gende kuko uri kumwe resa shundi kuko washutswe mbimenye mbwira washutswe mbimenye ndaye nabikoze cyangwa yarahindutse amahembe avaho urareba yafite amahembe ibisa ni ibikikoma ntazi byamutamura oya reka oya mumbare muri kiki kunkaresa nimba mwabuzi ibiti bibarongora mu gihe amazuru nk'ayi nka fite do korawo n'umugabo wawe ujundeke bo ndibambika inka
wagira ngo ni nk'ibiri kuri gatumu wiza kunsambanya sambanya no mugore wawe ndudeke ntago ngukeneye wese na we nago nagusamba uko wewe ni ngufasha nago cha mafiliere nkakwambika papa nkaguca kabuno nkakarangaza nkaguca mafiliere ndi umuseka nkawo si ugenda ureresa inyo gusa ndayireresa nyene kuko bayipanuye ariko naye mbango baguca mafiliere n'amagufanga n'imitsi nkayituritse urano wa mukunzi uyu ngo afite agasore sara afite kibiribiri afite afite akayo ese wankishinzi yanzuru ya mugabura amatwa tarasaza ari kwishitura umugabo agafata wowe amfata iki senge namutuye ngo nkoresha yizo njabaze mama kereka kugwizukuri abantu benshi bakunda kuvuga afite njabaze irahanda bagira ngo ni ibikatsi nta ngufite ikibazo nta kibazo mfite mana nara kimwe kandi gutuka uri gutya uri kumukunda ukanga umugabo papa keza ndamwubaka wewe mugabo mugira inama itaraka nama ndamwubaka wateye ivu no mugore wawe agasubira mu rugo rwawe ukamuvukamira uko akakungira kugukunda bundi bushasha wenda nimba uburi mitoma giye mutere inkunga y'imitoma nta nkunga yawe nakenera y'imitoma none se imitoma nagwa niyo ubutinganye kandi abatinganye tugira imitoma myinshi myiza ubutinganye itandukanye n'isanzwe utere abatinganye biratandukanye cyane kuko twibika kaza keza nta mitoma bagira abangaba dukoresha iki se aba ni amafaranga No, narumvishe ngo we ngo ngiye amavanginga je nganyura muzuru ubanza ari imimyira cyangwa inkunda bica mu mazuru ni imyuna cyangwa uvi imyuna mwese amavanginga uko namaraso ko bitandukanye ahubwo wowe se imbabazi umugore we niba ari cyagushinja nimba utarigeze umunogereza mu buryo bwa utarigeze umushimisha iki ngicyo dutanyije ngo ukabara mucubije mugira ngo musabe imbabazi mwiyunge birangire muzagende mu murenge mushinja mwemba n'amafaranga birangire kuko uyu nguyu afite toroma nawe ufite indi ufite depression afite indi umugore n'umugabo mwebwe mwararumbije mureke kuzana yawe mureke kuza munsebya mureke kuza munsamariza ubwonko ndabiyamye tuzobahane tuzobahane ndagusaba gusanga umugabo wawe n'umwana oya ahubwo kumana n'umugore wawe kumana n'umugabo wawe kumana n'umugabo wawe kumana n'umugabo wawe aka niko gaciro umako ubuseka baze papa ke buretse buretse kandi nawe were kunjagaraza were kunjagaraza mu mutwe n'ibirimo ni byinshi sibyo ubu ngubu reka mbanze nkubaze ko wavuye iyo ngiyuza wigeze uzana ngo nasuze cyangwa waje wifata mu mutwe nago nari kugusuza bitewe nuko nari ukubitewe n'iki cyari kunterison uri kumwe n'umutinganye ntaza nkagusuza wowe usanga turyamanye eh turaryamanye nabwirwa n'iki niba mutararyamanye umukundira iki umukundira iki barasaze ntago bakimenya urugo rwabo abagabo b'imisi basigaye banywa itabi basigaye banywa ibiyobyabwenge umva ndakwiyamye icara hano gato wa muhungu we umva nkubwire ziranye nawe umva nkubwire nagwandenganya bro je nta byo bwenge nywa uri kumva neza kuko ngewe n'abantu uri kubone baraguseka je nta kibazo ufite nawe nta nitabinywa ahubwo we byarakwishe mutwe byakuyaye ubwonko mugane wawe byagusatuye imwoyo byose ndabona no mu bwonko warasambagujwe ndagira ngo mbanze mbwire uyu mugore mbere ya byose ntago nziranye nawe buretse buretse nimba ubu nimba nta bupfubuzi buhagije ubona gende umutinganye njyama n'abagabo bagenzi banye sinjya mfubura abagore kandi kindi navukanye uwo muri z'ubutinganyi nabari abaza bansebya bambesha ngo nabateye amada baba bari kubesha kuba gida amahero wavukanye uwo muri z'ubutinganyi ariko se kumutarwana ndakira umugore ndakira umugore ndakira umugore kumana n'umugabo wawe ndakira umugore ubundi mwaretse kurwana ubundi mwaretse kurwana narukubundi ntabwo byari kurangira bitagenze gutya ariko koko ariko ke rata wenda nakwikundira wihitiranwa n'umukobwa wanjye ibaze nawe mama keza ndamusabye nareke kayose kayose aragusebya kayose aragutuka kayose yakugize nk'igikisi kireka niba baramukurogeye wirukira ugusiga ugasiga ugusanga
umuntu akwita imbwa akazi akwita imayibo imbere y'umugabo ngareba nk'ibintu buri murankiramo ashaka no kugukubita imbere y'umugabo utsebye imbere y'abantu ushaka yuko bankwita imbere y'abantu eh usibye yuko atanambasha ariko uri muransebya mama ke vawe dutaye reba ukuntu utumye nahagira kandi urabizi ko nagukunda ni njewe ndimo ndagukiza ahubwo kugira ngo nashimire uri muravuga yuko ushimira ushimira iki se waje hano kumara iki hari ikintu waje kwenda hanga anyura asanyura anyura iki umwana aragukumbuye anyura iki umwana aragukumbuye koko ibi nibyo wifuza ubu nibwo buzima wifuza namaze namaze wanyurukanye suzu ko nzaje sinagukubise sinagutonganyije ahubwo burara bwawe nibwo bwagukuye mu rugo Je ne sais pas si tu es là. Je ne sais pas si tu es là. Ndavuga utireka ngerageze ndebe ko namushyira ababyeyi be bakamugira inama nkareba yuko yakubaka nkareba yuko yava mu buzima arimo nkareba yuko irari ryashira ariko yarananiye wankoreye iki kugira ngo urebe ko iryo rari rinciramo wankoreye iki ntacyo nagukoreye ntacyo nagukoreye mama ke nta na kimwe mbese nigeza guhaza sinaguhagije birumvikana urumva arimo aransebye imbere y'abantu umuntu akajya no kwa muganga rega ariko njye ndabizi neza ko ntarwaye ahubwo ni rya ry'abagabo byamunaniye nanjye mbere duhura nabonaga nubwo ari njye wagiye kumutereta ariko nabonaga mfite irari njye nabibonaga nk'urukundo ariko nyuma naje gusanga ari irari none se wari wateye intambwe uza kunsanga ukanereta wararenzwe ugiye kujyaho nawe ushaka umutinganyi koko nararenzwe ibyo wamaye none ninde wundi wagize icyo aguha nyine narenzwe ibyo wamaye none ninde wagize icyo aguha uriya mutinganyi hari icyo yaguhaye wenda ubizi ute se ko atazakira wakwihanganye keza kagukumbuye keza nziza kumererwa n'umwana ariko kubashakiye wari wahura n'uwamwana kuva ryari ntago yigeze aza kumureba nawe do kandi twavuye hanga avuga yuko azaza kumureba iyo umuntu ari mu makosa urabyinde nta muntu ayahe makosa ndi musa nta muntu udukurikiye washikira ko mama keza niba umugabo yifashe sibyo akirukana umugore akamwirukana abazi ko biri bugenda gute se mama ke azi ko ari umwanda w'ubuhinduba nawe mama ke baravuga ngo amazi yarenze inkombe wamaze niyo migani yawe rwose amazi yarenze inkombe niyo migani yawe yarenze inkombe mbabarira rwose du kandi nyamara bizakubabaza umunsi urarahira ko utazigera yongera kumukenera ntabwo uzantesha umutwe uyu nguyu nzamusaba ntabwo uzantesha umutwe n'umwana wanjye ntuzamutesha umutwe ntagaragira imyaka yo kutabana na mama we rero none kwe kiwamutaye nzaza kumureba n'uko wamunyimye ariko ndi ubundi gupanga uburyo nzaza kukwaka umwana wanjye neza kugira ngo dutandukane gutya neza ku isuku cyane ndi nizeye leta yuko izareba ahari ubushobozi bareba ahari ubushobozi baga deni umwana akaguma ahari ubushobozi mfite
leta ntago yemera gutanga umwana utaragira imyaka nzababwira yuko wabaye indaya i Kigali ni gute se bazahereza umundaya i Kigali wabaye indaya bazaze barebe bazaze barebe ni none se uri kubona uyu wa mwitike niba akundana n'indaya y'abagabo n'indaya y'umutinganyi urumva uyu ngu wa mwitike koko waje nkongera nka kwita sweet heart none se niba no kwita sheri nkamuhakeya nkaguhakeya mbabara ni buri kunuka sibyo twubahane niba ndi ndaye waje nanyu nawe ukangura ko mbona nawe wagira ngo ufite irari waje ukangura ku muhanda aho njya gutega none se nabuze ko ndi ndaye naza ngure nago nakugura byantera isoni n'agahinda byambabaza cyane imagine none naje no ku muhanda nkasanga ari wowe uhari byantera guturika ku mutima kuko ntagaza akazi ukora muri Kigali kandi ubi Kigali ashaka kubaza se uyu mugore akora kayikaza none se niba ari umuntu niba ari umuntu utekereza yagakuriye kuza akansanga aho ndi akanganiriza neza pana kunsanga ate yifata mu mutwe ate yimanyagura akanganiza kambwiye ate se madamu ubaye huti Kigali akanafasha mama ke ni iki ntakoze akamubure yukunda umuntu mushyigikira mu byari mu tamwemera ni iki ntakoze uri gukunda ndimo akashyigikira none ni kabiri kangahe keza keza umuharanira ni kabiri kangahe mu bwango naze mu rugo kambwiye ngo ni muhitike muhe n'amafaranga arandi rero dataramwishyura ngaze yarangiza akayarya nta mafaranga agiye nkohereza umbwa yuko ugiye kwishyura nyirinzu utaramwishyura nawe wampaye nawe wampaye nayo nzi uravugisha nayo nzi ariko nayo nerekane message yerekane ya mumu wasanga warayoherereje akayoba no business ubundi njije yo kuyobya amafaranga okay none si mama Ken umugabo yaje azi ko muri butahane ubu ngubu twanzuye iki ntago nago na ntago ta nago na Nago jana nawe cyane rwose. Nase mama keza. Nago naha. Ke. Ubu uyu mugore mukore kiko mukunda kandi ko chaka ko. Murekereka yose. Nago nabyihanganira. Niba nkunda. Niba nkunda yanyirukani iki nyine akanda nkunda. Kuko se ntago wanababarira. Keza. Nge birimo biranantera naga. Birimo biranantera nagahinda nge. Ntago chaka kurira imbere ya kamera. Ndi no mugore. Yansereje incuro nyinshi. Nta ndabazi wigeze usaba no mpamvu nagize nkubabarira. Bana mudukurikiye muze kwandika muri comment n'ukuri mugira ikintu mutubwira. Unambabare rwose unambabare rwose kose kunira cyane. Na kindi nanye navuga impamvu ni ibyo byo kumbwira ngo ngi wacu kwitekerezaho nta mpamvu. Nta ni mpamvu ari kwitekerezaho kuko ndiyizi. Musaba imbabazi. Se naba narakoze iki? None kwe kiwanyirukanye. Kubera iki nyine wanyirukanye? Chukura uramutse ngenda uramutse nana gusabye n'imbabazi ubundi se bwo ya waza azimusabye azanza banza sawe imbabazi ubitekerezaho nta basi wagarukira keza akongera akakubona nk'umubye akabona urukundo rwa kibyeyi nkuko nawe yapfukamye agasaba imbabazi na wadira ngo upfuka musaba anje zabanza sawe imbabazi ariko mana yanjye abantu mudukurikiye ko kuranza imbere y'Isirayeli queen kwe hoya nagara ubusirayeli n'ukuri n'undwa ndishimye zabanze nsaba imbabazi uvuga impamvu wanyirukanye kandi nzi Kigali naha wari uzi ikinzanye merekeje mugenzi wanjye umuvandimwe muherekeje hano hari ibyo twaye tujemo iyo mpamvu uyirondore nurangiza koko unsaba imbabazi werekane ko usabye imbabazi bitabaye ibyo bitabaye ibyo nta mpamvu yo kugira ngo nawe umbaze uzagaruka mu rugo ariko ninzi gusaba uzagaruka mu rugo nuko rero bijye ku ruhande ninze gusaba uzagaruka mu rugo w'umugore mwiza reka kunkoraho erega ndagukunda wamaze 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 ibyo rero bitaraba please cyane iyi mikoro ugende rwose reka dusoze wimwira nagire vuba nabagiye rwose abakunzi bacu rero reka dusoze hano urubanza ruvuze gica makeza yarasisiye kuri kanyusi ariko murijye muri comment mugire uno musore inama papa keza afite ikibazo gikomeye nibare kuno mama bana mujye muvuga ngo kayusi ngo baramurozi ngo yarasaze ariko nawe afite umuntu wa musere bambwira icyo nakora bambwira icyo nakora kuko ngiye kumugarura cyase gumusaba imbabazi yarakundanye n'umutinganyi satani kanyusi just ibyo ni ibintu byansebereje jina izina ryanjye ryarangiritse nk'umuntu w'umupapa nk'umuntu w'umubyeyi ibaze yuko nasaba imbabazi umuntu wagiye gukunda umutinganyi gukunda ni icyo hari wari watinze reka
amaherezo yawe nayahawe amabyeyo. Ibyo nawe ntago bikureba. Ugukunda ntago ukunda. Namaze. Ugukunda ntumushaka. Namaze nzana kubwiye ko nzagerageza uko nchobaye kose kandi. Mbega makugerageza biraha. Wigeze wumva kayusi mubwira ngo nankoreho. Ariko uyu mugabo nankora nibyo ashaka byose nkamwihorera nkavumiriye. Cyane. None se. Mama kereka dusoze. Ngo nyine ikomeza bikundira umuhungu wawe. Cyane rwose. Akunde byagenda. Ariko bikamubwire mama keza. Uyu mugore azabona ishyano. Gukundana n'umutima. Ni ibintu n'Imana nanubwiza kubabarira. Gusa Imana izanamfashe. Oya nibi mukwiye. Zabona umunsi Imana izabiri irimo iracyo rubanza rwanyu. Nuko asa ntago bimukwiye gukundana n'umuntu. Ntago bimukwiye gukundana n'umutinganyi nkuri. Wa mama igihugu cyose yasebeje igihugu yasobeje ababyeyi. Mama ke uzisubireho. Nge nzakusaba imbabazi. Nawe n'umuntu mukuru. Genda uje kusaba imbabazi, genda utegure ukuntu uzasaba imbabazi. Urabizi ko ntigeze nkora ikosa ryo kukubwira nabi. No kugukorera ibiteye isoni. Sinigeze mba umugabo mubi. Nge nawe turi kumwe. Reka dusore zane ikiganiro. Keneye inama nyinshi mwabana mudukurikiye n'ukuri mutubwire icyo twakora. Mbese muri abantu ni nde muntu wagira inama umubwira mu bantu bose hagati ya mama keza na papa keza na kayusi? Njye nabuze cyo gukora mba nabahuje kugira ngo byibura buri muntu yumve ukuri kwe. Mama keza yumve ko kayusi atamukeneye ariko ntago yumva. Mama keza ubwo tumurekere ubwo afite ukundi kuntu yitekerereza no kukwihorera. Tuzasubira mu kiganiro cy'ubutaha.